none turibaza ngo ni gute ko nishyuriye VIP imoroga ya VIP ni gute watubwira umwana wamuhaye undi muntu mugiye nta undi muntu bari babavanze rero tukadusaba rwose kuba twarenganurwa umwana wacu akagaruka tukamushyingura ariko kandi se hashyikiga kurikiranwa kugira ngo turenganurwe kuko twararenganye nibirengeje ntagashinyaguro kuko urumva kuba wabuze umuntu wawe noneho ntunamubone ngo umushyingure uko bikwiriye urumva birengeje ntagashinyaguro ntago twamenyese ntatwabyita mu by'ukuri ku buryo n'uturi kwazwa n'uturi kubwira iyo nkuru mama w'umwana. Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 17 ukwezi kwa mbere 2022 aho abo mu muryango wa Habimana Diogene na Uwizeyimana Marie Rose ndetse n'inshuti n'abavandimwe bari baje kufata mu mugongo uyu muryango nyuma yo kwibarukira mu bitaro bya Kigali CHUK tariki 13 ngari ku uyu muziranenge akaza kugwa muri ibi bitaro bakababwira ko bagomba kumushyira muri moruge ngo ya VIP ngo bitewe nuko iyo babashyize muri moruge rusange ngo impinja zikunda kubura bakishyuzwa asaga 2029 buri munsi bakaza gukubitwa n'inkuba ubwo bajyaga gufata umurambo w'uyu muziranenge abe yajyanwa gushyingurwa abanje gusomerwa misa ku kiliziya ya Saint Famille ngari ko bagera mu buruhukiro bw'ibi bitaro bagasanga uyu muziranenge yaramaze gutwarwa n'abandi ibyo bavuga ko ibyababaye hari agahoma munwa ndetse bakanabifata nko gushinyagurirwa ku itariki 14 nibwo umwana yitabye Imana nijoro umurambo turufata batumujyana muri moruge ya CHUK tumugejeje kuri moruge bagerageza kudusobanurira ko harimo kategori ebyiri harimo moruge ya VIP hakaba na moruge y'abantu bose barusange aratubwiye ati moruge ya rusange hajyamo dushyira muri frigo iyo ari abana dushyiramo abana benshi turabwira nta kibazo reka twishyure moruge ya VIP kuko biratandukanye moruge ya rusange ni 1900 moruge ya VIP ni 2950 twebwe twishyura moruge ya VIP umwana tumushyiramo tumaze kumushyiramo uyu munsi nibwo twagombaga uko umubyeyi atubwiye ati twebwe ngiye munsi ibitaro byansezere nibwo nanjye nzashyingura umwana wanjye umwana uyu munsi nibwo twagombaga kujya gushyingura twageze kuri moruge tuhageze tugiye kureba umwana dusanga umwana ntawe urimo tubajije batubwira yuko ngo umwana ngo bamwimuye ibintu bidasobanutse mbega kugeza iyi saha bari kutubwira yuko ngo umwana ngo bamwohereje kubita kubamwohereje ngo ikibungo ngo bamuhaye umubyeyi w'ikibungo ngo niho bagiye kumushyingura ngo bagiye kubikurikirana ariko bigaragara ko ari uburangare no kutita ku bintu byose ubona ko ari ibintu mbega utabasha kwakira ibi mwakorewe mwabyakiriye gute mu mitima yanyu twabibonye ko ari uburangare no kudaha agaciro umuntu kuko niba twarishyuye moruge ya VIP nk'uko babidusabaga twahagera tugasanga umuntu nta urimo iyi sana gukabubona nabo batazi ibyo barimo ntago wabimenya nk'ubu ngubu tuvuye CHUK tugarutse hano tuje kugira ngo turebe ukuntu twakura abantu bari baje mu misa hano cyakora ikindi kintu twari tugiye gukora tugiye gufata indabo twari twaguriye umwana tuzijya dusubize CHUK bo bakomeze bakurikirana ibyabo kugeza igihe bazatugarurira umuntu wacu kuri ubu icyifuzo cyanyu ni iki niba tugarurira umuntu wacu kandi baryozwe n'amakosa yose bakoze ngo hari icyizere cy'uko uyu mwana yaba yaravutse afite icyo kibazo koko cyangwa n'uburangare bw'abaganga bwatumye umwana ahatakariza ubuzima twebwe tubona ari uburangare kuko n'uyu mubyeyi twari turi kumwe umubyeyi abyara n'ingenzi n'uyu nguyu twari turi kumwe nawe ntabwo ubona ko ari ibintu byo ubona ko umwana yavutse harimo uburangare bw'abaganga nitwa Murekatete Marceline nkaba ndi mukuru w'umubyeyi nyine wabuze umwana wanahuye n'iki kibazo witwa Uwizeyimana Marie Rose ibijyanye rero n'iki kibazo mu by'ukuri ninjye wari uri kumwe n'umubyeyi kuva mu ntangiriro kugeza nyine aho ibi bibazo bibereye wenda nk'uko mwagiye mukomeza kubyumva twageze kwa muganga umubyeyi baramwakira twabanje kugeraho daboro ku munsi ku wa mbere tujya kwa muganga tugezeyo abaganga baratubwira ngo barabona umubyeyi ataragira ibisene dutahe tujye mu rugo tugeze mu rugo ntabwo umubyegeza amererwa neza nk'undi twavuye kwa muganga meza ariko batubwira ngo urabona nta sinye z'uko yabyara
tugeze mu rugo umubyeyi ntagishatse cyo kuvomisa bikabije mu gitondo tubona tutamugumana mu rugo umuntu wese nk'uko nubwo batubwira ngo barabona ko atarageze igihe twamusubije kwa muganga igihe kiza kugera nyine baramwakira baravuga ngo none ntungu warabona bamufata ngo yatangiye nyine travaye nk'abandi babyeyi ubwo nyine yagumye kuri travaye ijoro ryose yaje kubyara mu masaha asaga mu gitondo nko mu masaha 9 za mu gitondo ariko mu byukuri abyara nyine mu buryo busa nk'ubugoranye ku buryo kugeza kuri uyu munsi numva nta ntago twakira ibyatubayeho muri ihangana ariko yaje kubyara abyaye umwana avuka atameze neza bo bakatubwira ko ari uko umwana yananiwe ariko byukuri nkanjye wari uri kumwe nawe kuri travaye umwana yavutse afite cordo mu gihe umubyeyi bamubwiraga bati sunika umwana aravuka neza ariko umwana kongera agasubiraho yarari bigaragara ko yari afite ikibazo bagombaga kuba babiromanitse nabwo mbere y'uko umwana afite ikibazo ibyo nta kintu babikozeho kugeza ku muntu utawanyuma umwana avutse ntiyarira nk'abandi bana avuka yananiwe afite ikibazo baje kumushyira kuri oxygene rero shyira kuri oxygene nyuma batubwira ko wabona itari kumufasha bakwiye kumujyana mu babebe aho hari izindi mashini zishobora kumufasha bamujyanye kuri izo mashini imashini namufasha kambwira abaturage umusura ibizamini bimeze neza birazamuka bikamera bitya kuri 90 hejuru yaho atari kwe bijya munsi bibari bibi twakomeje gusura umwana gutyo ariko bakaduha icyizere ko biri buze kuzamuka ko ari ukunanirwa ko sari imyanda ahuye nayo nkuko bukeye cyakora ku munsi ukurikiye ko nayo nananiwe cyane natashye masiga papa we ubwo ni kuwa gatatu mu gitondo nitegura kujya kubareba nibwo noneho papa we yampamagaye ambwira ati umwana byanze ngo bagiye kumushyira ku yindi mashini yitwa vandarateri narihuse ngera kwa muganga mpageze bambwira ko umwana ngo basize nafite ikibazo ngo cy'umutima ariko mu by'ukuri nabwo ntibigeze baduhereza izo resulta zigaragaza ikibazo umwana bamusanganye ukuye kubitubwira ntago bigeze batubwira bati dore ifoto y'umwana umutima we nk'uko twabibabwiye nuko umeze nuko na gutya nicyo kibazo umwana afite tubasaba ko twashaka kuko tumujyana hanze batubwira ko bidashoboka kubera eto umwana afite ako kanya bati twarindira muri desimene wenda nibwo twaprocessinga kumujyana hanze marerezuma umwana nibwo yahise yitaba imana none murabona ikibazo twahuye nacyo no kugira ngo tubashe kujya kumushyingura tugiye gufata umurambo w'umwana wacu bati umwana twaramuguranye kandi njye nijyanye n'umwana muri morgue mujyane yo baransobanuye bati hari morgue ebyiri hari rusange aho bashobora kuvanga abana mu gihe ari batoya hari na VIP mu gihe yabo umwana yabo mutoya umukuru wayishyuye nta wundi muntu bashyiramo none turibaza ngo ni gute ko nishyuriye VIP morgue ya VIP ni gute batubwira umwana bamuhaye undi muntu mu gihe nta wundi muntu bari babavanze rero tukaba dusaba rwose kuba twarenganurwa umwana wacu akagaruka tukamushyingura ariko kandi se hashyirwa igakurikiranwa kugira ngo turenganurwe kuko twararenganye nibirengeje ntagashinyaguro kuko urumva kuba habuze umuntu wawe noneho ntunamubone ngo umushyingure uko bikwiriye urumva birengeje ntagashinyaguro ntabwo twamenye se ntatwabyita mu by'ukuri ku buryo n'ubu turi kubazwa ngo turi bubwire iyo nkuru mama w'umwana aba twaganiriye nabo twasanze ku kiliziya cya Saint Famille bari barindiriye umurambo w'uyu muziranenge ngo bamusezereho bwa nyuma aha baje gufata icyemezo cy'uko indabyo zari guherekeza uyu muziranenge ndetse n'ibindi ngenerwa bagenda bakabishyikiriza ubuyobozi bw'ibitaro bya CHUK mu gihe ngo bari bamaze gutanga ikirego mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari icyo dusaba ubutabera twebwe ni uko twabona umwana twaje kumushyingura mbega niyo twasaba mbega leta mbega twebwe ikintu twababwira ni uko biriya bitaro bifite uburangare bwinshi cyane kuva mu ntangiriro mbega uriya mwana ajya kwa muganga bakamucyura yagize amezi yo kuvuka ahubwo bagashyiramo ko umwana akavuka akamara iminsi itatu barangiza bagatanga umwana ngo umutima ngo umuyobora ijyana mbega mu mutima no mu mwijima ngo wirenverise ngo niyo gituma umwana ngo apfa ngo twitegure ko tubona ko batubeshyaga n'ubundi no mu ntangiriro tukazakora hakorwa rero ubushishozi bwimbitse umwana agakorerwa tubusi bakatureba n'uyu mutima wo kukishyura uyu mwana kikagaragara kubera n'abandi baturage bo kujya bakoza baharenganira bivuze ngo urupfu rw'uyu mwana ni uburangare bw'abaganga n'ibitaro byose bidakora suive bidafite ubuyobozi bwiza njye niko nabivuga ko tuhajya buri gihe kenshi misa y'agashyika irazwi ubu mwarimu uje hano muri misa yo kumusabira
umurambo murawubuze hakurikiye iki icyo iyo duto twatanze ikirego mbega muri ribo kuba bo batwe tubaye umwanya waje kumugarura twebaze bo bafite umwanya wa bitafite wewe ufite ubwasho bakaje gutaburura umuntu bakabasha kumugarana n'icyo cyatuye wetwe umwakwibwira ko bataburuye bazanye ruwanyu ntabwo turabiye natakozwe utubusi nibura adeni ngo zadeni bazifate mu Rwanda ubuvuzi bwateye imbere ko batubwira polisi ifite byose bifite mu maboko hariya ya bitabo bya Kakiru niyo kizatuzaga kuba umwana ruwacu mbega bazanye kuko n'undi munyarwanda wese arenganurwe mbega n'abari bari kimwe bashe kurenganura twashatse kumenya amakuru y'amashira kinyoma kuri iki kibazo twerekeza ku bitaro bya Kigali CHUK tukimara kwibwira abashinzwe umutekano bo ku marembo y'ibi bitaro bakorera kampani ya Haiseke bavuga ko natangazamakuru rigomba kwinjira muri bino bitaro ndetse bafata n'intebe baraza bayitera imbere ya bariyeri neza ku modoka mu rwego rwo gukumira itangazamakuru ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi w'ibi bitaro ku murongo wa telefone asaba bano ba sekirite ko bakagombye kudufungurira mu gihe cy'iminota 35 twari tumaze kuri aya marembo ari nako dushyirwa iterwa vuba n'aba ba sekirite twasanze bwana Dr. Theo Bari hategeka imana umuyobozi mukuru w'ibi bitaro arimo kuganira n'abo muri uyu muryango avuga ko nta kintu ari butangaze kuri iki kibazo mu itangazamakuru aganira n'uyu muryango yavuze ko mu ijwi ry'ubuyobozi bw'ibitaro basaba imbabazi ku makosa yabaye abo dukorana babimbiye sanga koko hariho ibitaro makuru ibyo nk'abandi imbabazi mu izina ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa Minisiteri y'ubuzima yavuze ko iki kibazo bakimenyeretse barimo kugikurikirana nitwa Julien Mahoro Ningabira abandi umuyobozi wa Division za Communication muri RDC haba n'umuvugizi wa Minisante nk'uko rutangiye mbaza rero ikibazo twakimenye ikibazo uko cyabayeho ni uko abakozi bo mu buruhukiro bw'ibitaro bya CHUK ubwo batangaga imirambo y'abana bari bitabye Imana gishize bibeshye bagatanga umurambo bakawuha umuryango bagatanga umurambo utari umuryango wari waje gufata wari waje nyine gufata umurambo wabo kugira ngo bajye kuwushyingura bikaza kugaragara nyine ubwo umuryango wundi wari uje gufata nawo umurambo wawo bagasanga uwatanzwe mbere atari uwabo habayeho kwitiranya imirambo no kwiha imiryango itari iyawo ni ikibazo rero cyagaragaye kandi n'ubuyobozi bw'ibitaro bya CHUK bwasabiye imbabazi kuri uwo muryango imiryango yombi bisa naho mu by'ukuri ari ikibazo cyaturutse ku burangare bw'abakozi bo mu buruhukiro ikibazo twakimenye ndetse n'umuryango imiryango yombi yavugishijwe kugira ngo hariho uburyo bwo kugarura wa murambo wari watanzwe mbere bityo buri muryango uhabwe abawo bitabye Imana maze bajye kuwushyingura mu buryo buyihesheje agaciro iyo miryango yombi abo muri uyu muryango bavuga ko badafite icyizere cy'uko uwajyanywe Kibungo ari umurambo wabo bagasaba ko hakabanje gukoreshwa ipimwa ya ADN kugira ngo bamenye ko ari umurambo wabo bashyinguye ko harakorwa iki kugeza uyu munsi amakuru dufite ni uko umurambo wajyanywe Kibungo ari wo wagombaga guhabwa umuryango waje gufata umurambo wabo uyu munsi haramutse bibaye ngombwa ko hakoreshwa ibyo bizamini nabyo byakoreshwa ariko iyi mirambo yombi hakurikijwe uburyo hagenzuwe uburyo yatanzwe byaje kugaragara ko wagombaga gutanga uyu munsi ariwo watanzwe ku cyumweru ejo bityo akaba ari nayo mpamvu ngo wari watanzwe Ikibungo ariwo wagiye kugarurwa kugira ngo uhabwe umuryango we ariko biramutse bibaye ngombwa ko hakoreshwa ibyo bizamini byo kugaragaza ko nyine ko uwo witabye Imana ariwe nyiri umuryango waje gufata umurambo uyu munsi nabyo byakorwa nta kibazo
icyo gihe ikiguzi kubiri bugende hari bari abashyinguye n'ubagiye kongera ku gusabura umurambo bakongera bagashyingura undi aho ngaho ikiguzi gifite yasangwa nande kubera yuko amakosa yabayeho ari amakosa ari ku rwego rw'ibitaro icyo gihe icyasabwa cyose kigaragaza ko hagiye kongera kubaho ikiguzi cyo gushyingura bundi bushya cyane cyane nko kuri uwo muryango wari wamaze gukora gahunda zawo zo gushyingura icyo gihe ikiguzi kirebwaho n'ubuyobozi bw'ibitaro kuko ntabwo twifuza yuko umuryango wakora gahunda zo gushyingura inshuro ebyiri bikaba byanasaba ibindi biguzi by'inyongera kuri uwo muryango ntabwo twifuza ko imvune ijya kuri uwo muryango kandi amakosa yaraviriye ku rwego rw'ibitaro ntabwo byaba bikwiriye icyo kiguzi rero cyo kuba habaho gushyingura bwa kabiri ubuyobozi bw'ibitaro buzakorana n'uwo muryango bukishyure ku kijyanye n'uburangare bwabaye hagati yabo bakozi bwo kujya gufata umuryango uri muri VIP ugatangwa mu gihe icyumba cyari kiri privé barakorwa iki ku makosa yabaye amakosa yose abayeho yaba aturutse ku burangare cyangwa se yaba aturutse ku bwende sinzi nimba umuntu yavuga ko wenda abaye ku bwende akenshi n'uburangare buba bwabayeho cyangwa se negligence abayagizemo uruhare barakurikiranwa ndetse bakanahanwa iyo bigaragaye ko nyine ubwo burangare bwabayeho nababwira yuko nyine abagizemo uruhare bazwi kandi bashobora gukurikiranwa icyo gihe rero inzego zibishinzwe zirimo amakomite ya disipline ku rwego rw'ibitaro akurikirana abo bakozi ndetse akabafatira ibihano bikwiye bigenwa n'itegeko rigenga abakozi mu bigo byose bya leta amakuru make tuzongera kumenya kuri iki kibazo nimba uyu muryango uzaba wamaze gushyikirizwa uyu murambo w'umuziranenge wabo ukaba washyingurwa tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Tata BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.